Hello guys, as always I'm your teacher Cedric. So in today's video tugiye kurebera hamwe external factors of African nationalism cyangwa se impamvu zatumye habaho African nationalism cyangwa se ibyumviro mu banyafurika byo kumva bakeneye ubwigenge, ariko zikaba ari impamvu ziri external cyangwa se zaturutse hanze ya Africa. There were some factors that motivated the rise of African nationalism but generated from outside Africa. Such forces included the emergence of the new superpowers, namely the USA and the Soviet Union, which replaced Britain, France, and Germany. So kuba haraje ibihugu by'ibinyembaraga, ubwo ni ukuvuga Amerika ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti zasimbuye Abongereza, Abafaransa ndetse n'Abadage. The latter had failed to protect world peace. Yes, abo ngabo ni ukuvuga Abongereza, Abadage n'Abafaransa bari barananiwe kuproteja cyangwa se kuzana amahoro mu isi. The new powers wanted to be free to pursue their trading interests in Africa. Ibyo bihugu rero by'ibinyembaraga bishya, ubwo ni ukuvuga Amerika n'Abarusiya, bari bashaka kugira ngo nabo bagire inyungu mu bucuruzi bwo muri Afurika. In addition, the USA wanted to spread the ideology of capitalism while the Soviet Union wanted to extend communism. Yes, abanyamerika bo bari bashaka gukwirakwiza nuza capitalism, mu gihe Abarusiya bo bari bashaka gukwirakwiza communism system, economic system yabo. So they therefore put pressure on colonial powers to free colonized people. Moreover, they supported liberation movements by providing, for example, scholarships for education. They also used their influence in the United Nations to call for independence of African colonies, and this support encouraged the growth of nationalistic movements. Yes, rero are ibihugu bibiri, ubwo ni ukuvuga Amerika ndetse n'Abarusiya, bagerageje gushira igitutu ku bakoloni kugira ngo babe batanga inuza ubwigenge kuri abo bari bakoloneje, ni ukuvuga Abanyafurika. So bagiye bafasha zimwe muri za muvuma zaharaniraga ubwigenge z'Abanyafurika, harimo tuvuga urugero nko guha za bourse cyangwa se scholarships zo kujya kwiga mu bihugu muri Amerika cyangwa se mu Rusiya nyine, bakaza bakuyeho ubwo bumenyi bwabafasha kurwanya abakoloni. Nanone bagiye bagira uruhare rwabo muri UN, bari guhamagarira, bari gusaba cyangwa se bari gusabira ubwigenge bwa Afurika iyo muri UN cyangwa se muri United Nations, mu muryango w'abibumbye. Yes, ibyo rero byose byafashije kuzamuka kw'ibyumviro by'Abanyafurika cyangwa se za movements mu kwigarambya, mu kwamagana abakoloni. Ibyo byose byumviro by'Abanyafurika byo kugira ngo babone ubwigenge. The influence of decolonization in Asia also played a big role in the growth of African nationalism. Yes, kuba harabayeho kudakolonizwa kwa Aziya nabyo, cyangwa se kubona ubwigenge bwa Aziya, kurekeraho gukolonizwa kwa Aziya nabyo byagize uruhare runini mu kwiyongera kwa nationalism cyangwa se kwa nationalism y'Abanyafurika. The independence of India and Pakistan in 1947 also encouraged Africans to struggle for their political independence. Kuba Abahinde barabonye ubwigenge ndetse na Pakistan mu 1947 nabyo byongereye Abanyafurika ubushake bwo kumva ko bagomba kurwana bakabona nabo ubwigenge bwabo mu by'imiyoborere. Particular importance was Mahatma Gandhi's strategy of non-violence. Ikindi kintu cyabiteye ni strategy ya Mahatma Gandhi yo kurwanya abakoloni, ariko uri non-violence, utabagwanyije ngo bagwanye, wowe utuje gusa, ntubagwanye ngo muhangane directly. This strategy was brought by Nkrumah, who called it positive action. Ubwo buryo rero nanone Nkrumah yarabwifashishije, aravuga ati ni ugukora ibikorwa byiza urwanya abakoloni. It involved political campaigns, education, newspapers, boycotts and strikes. Hari hakubiyemo kugira za campaign cyangwa se campaign za politike, ubwo ni ukuvuga gushishikariza abantu like za mobilizations, kwigisha, education,
ibinyamakuru newspapers, boycotts, kuboyikota cyangwa se kwanga kugura ibicuruzwa by'abazungu and strikes ndetse n'imirwano. Sometimes African nationalists decided to use this strategy for promoting nationalism. N'abanyafurika rero nabo baragiye bakoresha izo strategy kugira ngo bagende bakwirakwiza nationalism cyangwa se feelings of wanting independence, yaba political, economic, just social independence among Africans. So the next one is the Pan-African movement. The Pan-African movement also influenced African nationalism. Movement ya Pan-Africanism nazo zagize uruhare mu gutuma habaho African nationalism. The Pan-African Congress, which were held in the first half of the 20th century, emphasized the need to promote the dignity of black people and liberate them from racial discrimination. Yes, inama ya mbere yabaye ya Pan-Africanism yabaye mu ntangiriro zo hagati y'ikinyejana cya 20 zashimangiye ukukenera ndetse no guteza imbere ukwishyira kwizana agaciro k'abanyafurika k'abirabura ndetse no kubotora ivangura ryari rishingiye ku ruhu ryakorerwaga abo banyafurika nyine rikozwe n'abazungu. They emphasized the idea of Africa for Africans. Bashimangiye nanone igitekerezo cya Afrika y'abanyafurika. More particularly, the first Pan-African Congress was held in Manchester in 1945. Noneho rero cyane cyane igihe iyi nama yabaga ya African Congress yabaga ahitwa i Manchester, ubwo ni mu Bwongereza mu 1945 kuva at the end of the Second World War. It was attended by key African figures like Kwame Nkrumah and Jomo Kenyatta. Bamwe mu bayitabiriye rero n'abayobozi bakurikira, ubwo ni kuvuga Kwame Nkrumah ndetse na Jomo Kenyatta wo muri Kenya na Kwame Nkrumah wo muri Ghana. The Congress resolved that Africans must organize liberation movements to free Africa from foreign control. Yes, Congress cyangwa se inama yafashe umwanzuro ivuga yuko abanyafurika bagomba kwiyorganiza cyangwa se kwishyira hamwe bakagira uruhare mu bakagira imyigaragambyo bakagwanya abazungu kugira ngo nyine babe liberated cyangwa se bibohore cyangwa se babohora Afurika ireke gukontororwa n'abanyamahanga. This encouraged the rise of nationalistic movements. Ibyo rero nabyo byazamuye nationalism among Africans. The returning ex-soldiers who participated in the Second World War on the side of their colonial masters, assisting them as porters and security guards of army camps. This participation brought awareness since these soldiers were exposed to Western democracy, freedom and liberation message. Yes, kuba hariho abasirikare batahutse baturutse bari abasirikare b'abanyafurika bari baragiye kugwana mu ntambara y'isi ya kabiri, bari kugwana ku ruhande rw'abakoloni. Ni ukuva igihugu kigukoroneje cyari kiri kugwana n'ibindi mu ntambara y'isi ya kabiri, noneho ukajya kukigwanirira kubitewe n'uko kigukoroneje. So niba mukoronejwe n'abafaransa mukajya kubagwanirira, niba ari ababirigi mukajya kubagwanirira. So kuba abo basirikare bari baragiye kugwana ku ruhande rw'abo bakolonial masters babo mu ntambara ya kabiri y'isi, ibyo nabyo biri mu byatumye hazamuka African nationalism. Aba basirikare bajyayo kugwana bakabafasha kuri porters cyangwa se ku byambu, mu kugira imizigo, mu kubarindira umutekano, cyangwa se kurinda inkambi za gisirikare n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye by'intambara. So this participation brought awareness since the soldiers were exposed to Western democracy, freedom and liberation message. Yes, kuba baragiyeyo rero hari byazamuye ubumenyi cyangwa se kumenya, bitewe n'uko aba basirikare bagiye bamenya demokarasi y'abanyaburayi, ukwishyira ukizana ndetse n'ubutumwa bujyanye no kwibohora. Ikindi wamenya, niba baragiye ku rugamba umuzungu agapfa, nabo barabimenye. Gusa mbere barabeshyaga ngo umuzungu ntabwo apfa, ngo ni imoto like that. Ni byinshi ni ama weakness menshi bagiye babona ku bazungu bitewe n'uko nyine bari bagwana nabo, bamenya n'ibyo byose byo
bya freedom ndetse na democracy n'ibindi byose. So there are, for instance, some veterans like Dedan Kimati who later became a leader of Mau Mau in Kenya. Yes, n'urundi rugero rero hariho abavetera cyangwa se abo bahoze bagwana. Tuvuga urugero nk'uwitwa Dedan Kimati waje kuba umuyobozi wa Mau Mau muri Kenya. Muzungu ayende Ulaya mu Africa Party Uhuru. Muri Kenya, Jonathan Okwiriri, who became the president of the Young Kavirondo and formed the movements that directly opposed the colonialists. Undi witwa Jonathan Okwiriri waje kuba perezida wa Young Kavirondo akaza no gufominga movement cyangwa se imiryango yarwanyaga mu buryo buri directly cyangwa se mu buryo buri direct, yes, mu buryo muri direct cyangwa se mu buryo bweruye warwanyaga abazungu. Abo ni abasirikare de Trailers Senegalese. Aba ni abasirikare ba Senegal bagwanye ku ruhande rw'abafaransa mu gihe cy'intambara ya kabiri y'isi yose. Formation of the UN or the United Nations, which replaced the League of Nations, where independent African states were allowed to participate as members. This institution became an organization of all nations. The African and Asian nations, though, through the UN, opposed the colonialists and demanded for self-determination, like during the League of Nations, where African colonies became mandatory colonies of the European nations. Yes, kuba harabayeho umuryango w'abibumbye ni ukuvuga UN cyangwa se United Nations cyangwa se ibihugu byishize hamwe, yes, ukaba warasimbuye League of Nations cyangwa Loni, aho ibihugu biri independent African states cyangwa se ibihugu bitagikolonejwe byo muri Afurika byari byemerewe kugira uruhare cyangwa se kwinjira muri uwo muryango, nabyo bikaba ibinyamuryango bya UN. So iyi institution cyangwa se iyi body yaje kuba cyangwa se UN yaje kuba organization y'ibihugu byose. So abanyafurika ndetse ibihugu bya Afurika ndetse n'ibihugu byo muri Aziya binyuze muri UN byaje kurwanya ubukoloni, noneho bisaba ukwishyura ukizana cyangwa se self determination cyangwa se self independence bitandukanye. No mu gihe cya Loni aho wasangaga ibihugu bya muri Afurika nyine byarabaye koloni z'abanyaburayi. Indi mpamvu ni the Bandung Conference. The Bandung Conference of April 17, 1955, where Asian and African nations like South Africa, Ghana, Nigeria, Egypt, and Libya met Indonesia to discuss their problems, which include the colonialism and economic development, and they emphasized the solidarity. It was this conference that non-aligned movement was formed. Yes, inama yabereye Bandung yo muri April, ni ukuvuga mu kwa gatandatu mu kwa kane, sorry, yeah. The Bandung Conference yabaye muri April tariki 17 mu 1955, aho ibihugu byo muri Asia, yes, ibihugu byo muri Asia ndetse n'ibihugu byo muri Afurika byaje, tuvuga urugero nka Afurika y'Epfo, Ghana, Nigeria na Egypt ndetse na Libya byaje guhurira muri Indonesia biganira ku bibazo bigiye bitandukanye harimo n'icyo cy'ubukoloni ndetse n'uburyo byateza imbere ubukungu. Noneho rero baje gushimangira cyangwa se kwita cyane ku busugire. So ni muri iki gihe rero aho iyo nama yaje, aho movements zitagira uruhande zibogamiyeho, ubwo ni non-aligned movements zashinzwe, ubwo ni ukuvuga movement zitari zibogamiye yaba kuri either communism or capitalism. Indi ni the Marshall Plan was initiated by George Marshall, the American Secretary of State, whereby he began giving loans to the war-ruined European nations on condition that they should decolonize African and Asian nations by granting them independence. Iyi Marshall Plan akaba ari yarazanywe n'uyu mugabo witwa George Marshall. George Marshall akaba ari secrétaire w'Amerika, Secretary of State w'umunyamerika. Yes, aho yatangiye kujya atanga inguzanyo nyine ku
ku bihugu byari byarashegeshwe n'intambara, ariko muri kondisiyo imwe yo kuvuga ati urarekera gukoloniza Afurika, nurekere ndetse n'ibihugu byo muri Afurika ndetse no muri Aziya, nurekera kubikoloniza nibwo turaguha iyi nguzanyo, cyangwa se nituyiguha urarekera kubikoloniza. So muri ayo magambo nyine bivuze kubiha ubwigenge. Uri kumva ko Amerika yagize uruhare runini cyane mu gutuma habaho ubwigenge bwa Afurika, ariko nyine si kubw'impuhwe ko ari ukugira ngo nabo bazagire nyuma yabo bazakorane ubucuruzi n'Abanyafurika, bunguke tu. So the role of the Labour Party in Britain after 1945 was also important. Uruhare rwa Labour Party yo mu Bwongereza mu nyuma y'1945 narwo rwari ingirakamaro. So the Second World War led to death, destruction of buildings and other property. As a result, the Conservative Party of Winston Churchill was replaced by the Labour Party led by Clement Attlee. Yes, mu ntambara ya kabiri y'isi yatumye habaho impfu nyinshi, gushenyuka kw'ibikorwa remezo ndetse n'amazu ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. So kubw'iyo mpamvu rero byaje gutuma Conservative Party ya Winston Churchill isimburwa na Labour Party iyobowe na Clement Attlee. Iyi Conservative Party yo yari ishyigikiye ubukoloni, ariko yino British Labour Party nk'uko bari kubitubwira ngo the British Labour Party which assumed power in 1945, its policies were against colonialism. Bo policies zabo zari zigwanya ubukoloni. They viewed colonialism as oppression of humanity and wastage of British taxpayers' money. Thus, such anti-colonial sentiments in Britain made many nationalistic movements to agitate for their immediate independence. Yes, bo babonaga ubukoloni ari nk'ikintu nyine cyo gukandamiza ikiremwamuntu ndetse no gutakaza imisoro y'Abongereza, amafaranga yabo nyine bari kuyatakaza bitewe n'uko nyine sometimes hari igihe nyine uri kumva hari igihe UN yabategekaga kugira binyuze muri UN yabategekaga kuba bakubaka nk'ibikorwa remezo mu makoloni yabo. Rero ibyo bintu byose ndetse n'uko kurwanya intambara za bamwe babaga bari gushaka ubwigenge, babonaga like nyine ari uburyo bwo gutakaza amafaranga for nothing like that, cyangwa se ku nyungu nkeya. Noneho rero bakavuga ati ibyo reka tubyihorere. So Britain kuba yari igaragaje nyine izo sentiments cyangwa se ibyo byiyumviro byo kumva habaho kwishyura kwizana kw'Abanyafurika, ibyo byose byatumye Abanyafurika nabo nyine bagira byabaye nk'ibibakangura cyangwa se nk'ibi-encouraging cyangwa se nk'ibibatera imbaraga, bahita bumva ko bakeneye their immediate independence. So Maurice Harold Macmillan, the British Prime Minister, nawe yagize uruhare, also played an important role, nawe yagize uruhare rukomeye cyane. Ubwo ni ukuvuga Premier Ministre guhera 1954 kugeza 1963. Uyu Maurice Harold Macmillan nawe ngo yagize uruhare rukomeye mu gutuma habaho kuzamuka kwa African nationalism. As a result of powerful nationalistic movements in Africa, on one of his visits to Africa, he made the famous speech called The Wind of Change. Hari imbwirwaruhame yakoze yitwa umuyaga w'impinduka cyangwa se The Wind of Change, yaje kumenyekana cyane, yes, bitewe na powerful nationalistic movements zari ziri kuba muri Africa cyangwa se muvuma za nationalism. So he observed that a wind of change was sweeping through Africa and that colonial powers had to leave Africa to avoid fighting. So yabonye yuko umuyaga w'impinduka muri Afrika wari uri guhuha mu bihugu bya Afrika, akavuga yuko nyine ibihugu by'abakoloni bigomba gusiga Afrika bikareka imirwano. This encouraged the African demand for independence. Ibi rero byashishikariza Abanyafurika kugumya gusaba ubwigenge. Indi mpamvu ni
the aftermath of the Second World War to the colonialists who incurred a lot of losses and could not continue spending on the colonies, so they were forced to grant independence to some African states. So kuba harabaho intambara y'isi ya kabiri, nyuma yaho byaje gusigira abakoloni nyine ibihombo byinshi cyane ku buryo batabasha no gutakaza amafaranga kuri koloni bari bakoroneje, so bafashe umwanzuro cyangwa se bahatirijwe gutanga ubwigenge ku bihugu byo muri Afurika byo bari bakolonije. So guys, this is the end of this topic, the causes of African nationalism. In the first video twabahaye external no internal factors, in this video twari turi kurebera hamwe external factors of African nationalism. So I was yours, teacher Cedric. I hope that we will be together in the next other various different subjects. Thank you.